itaduhereza ibyacu. Ihemukiye benshi agahunye. Ajya ngo ni ibihemu. Ngo ni ibihemu agahemukira imbebara. Uyu muti agomba kuyaduhana noneho nitugerayo. No mu mwobo tumukureye. Nta kuntu umuntu yagera akamushaka paka amubonye. Oya aharaba hose tugomba kumuzana. Ntazi ko umuntu ashaka kugira ngo reba twaranashonje inzara yaratwishe agomba kutwishyura uyu munsi ni nk'itegeko. Jewe sinjyamayo nimugoroba. Nagiye kwiba. Ankubise umugeni nsanze mu mashogororo. Jesus is Lord. Umuntu twakoreye agomba kuyaduha. We urabyiteguye? Umva hano mubona hose agomba kutwishyura. Ni nk'umuntu ziraza muri agasa. Sawa. Tugere tumurebe. Zuko umureba. Tugere tumurebe. Tugende. Ntaho tugende. A few moments later. Tubona hageze inzara igiye kunyica. Ahubwo sindabona imbaraga. Ariko turamugarikana. Akaba turamusanga yora. Abana mwiriwe. Abana tugere kuri urugi turebe uko ari. Reka tuhagere turebe. Umusaza. Yemwe yemwe abana. Yemwe yemwe. Ukomeye cyane. Ni twebwe. Muri bande. Fungurura tubona. Umva. Fungura. I don't want peace. I want problems always. Yarayaje uyu munsi. Tuje kukwishyuza. Oya tuje kukureba reba uyaduhe kuko turashonje. Kare murose kabwera bwera. Urayaduha. Yabyare. Reba uduhe ibyacu. Nase ko mubizi umugabo arabyara. Oya reba ahandi mwe murabikaga. Reba n'umugore gutera inda, shaka umugore gutera inda. Urayaduha rero ntabwo urakomeza kutubwira ibyo ngibyo. Nese kutari gufungura basi ngo tuvugane ubwo vipi zawe. Wanakesha. Umva. Fungura ariko fungura tumanze twumvikane we. Paka. Nakumvikana bati mujyane. Bati fungura urayaduha. Turakora mu bice bibiri mu basana kimwe kimwe. Kugira ngo ubyemere. Cyangwa imbaho waze kutwishyura uze tukurarire wonye. Ibiki? Uze tukurarire imbaho waze kutwishyura. Jesus is Lord. Umasha. Mbese wafungura. Fungura tuvugane. Turakurara kuri kw'Imana. Wowe nyine fungura turagushaka. Ariko uyu munsi urayaduha. Ntabwo umva ntaho ducika. Ake Mungu ndakapfusha rukara rwanje. Nyine fungura nyine. None se wafunguye tukumvikane. None se muri banga? Turi babiri fungura. None se niba muri babiri mwumvikana ku giti cyanyu. Jesus is Lord. Nawe ho nyine wa gatatu. Wowe dushaka tuvumba mutwiyunge. Mbagwe iki? Fungura twumvikane. Ariko se ubundi. Wetin be this? Jesus. Blood of Jesus. I don't want peace. I want problems always. Ndahita mucakira. Ngo gikomezeho. I don't want peace. I want problems always. Ugomba kuduha yacu. Ijambo rigize ugomba kuduha yacu. Cyangwa gushishaguza inabone yawe sha. Umbabarire. Wowe ugomba kutwishyura. Ugomba kutwishyura. Twishyure. Ugomba kutwishyura. Niko muze ntabwo uratwishyura amafaranga yacu. Bose mumbabarire nta mafaranga. Wowe igihe twakubabariye igihe kirahagije. Muzehe ugomba kuduha amafaranga yacu. Njye nta mafaranga mfite. Jesus is Lord. Nta mafaranga mfite. Ugomba kuduha amafaranga yacu. Nasinya kure. Reba, iyo tugira neza n'umwanzi wacu mu idirishya. Reba akazi dukoresha. Oya ugomba kuduha amafaranga yacu. Oya gusa ni mu. Reba wa mugabo we ugomba kutwishyura uyu munsi. Oya ni mubabarire rya none. Ntabyo imbabazi. Nzabishyura ubutaha. Ntabyo imbabazi kanjye tukwereke. Kanjye tukwereke. Kanjye tukwereke kuduha amafaranga yacu. Ha, wamenyesha. Ha, wamenyesha. Nasi nzabishyura ubutaha. Oya ntabwo amafaranga yacu. Ubutaha. Ntabwo amafaranga yacu. Nasi mugiye gukora ibi. Oya ntabwo amafaranga yacu. Uravugira kujyana mu kiyaga cy'ukuroba. Uravugira mu kiyaga ntabwo amafaranga yacu. Nasi amafaranga ariko ntayo mfite. Oya turakujyana. Turakujyana amafaranga yacu. Nasi mukumbyaza amafaranga. Oya turakujyana mu kiyaga amafaranga yacu. Ugiye uvugira mu kiyaga. Nese muri kunyishuza guca ubundi banini ukubishuza. Oya tukujyane mu kiyaga wa mugabo nibyo ushaka. Kandi uraduha amafaranga yacu. Umva. Urusaku byagenze bite? Wowe ushinzwe iki? Ndi mudugudu uyu mudugudu. Ibi ni mudugudu ngaho dukemura kino kibazo. Mumurakuze. Oya turamujyana nawe muri mudugudu ugomba kumanza wabikemura. Ntabwo bibaho. Ngiye ngomba gukemura ibibazo apana kuvuga ngo mu mufuka umujyane. Abari mideni. Uyu mugabo twamukoreye mideni. Wowe umugabo twamujyana erega nawe ntutabisobanura neza. N'abasore. Niba muri basore niba muri n'abagabo ntabwo mbizi. Turi abantu bakuru, turi abantu b'abasore. Umva mbabwire amategeko kirazira kikaziririzwa kwihanira. None uyu musaza twaramukoreye yanze kutwishyura. Nkawe nk'umuyobozi uradufasha iki? Nyine niba yaranze kubishyura ntabwo mwagakwiye kumufata musya. None ucabuza tumukorere iki? Mwagakwiye kumanza kumunyuza niba yarayabambuye. Kumunyuza mu manyesibo mukacamo urubanza, sibyo? Byakwanga mukangeraho. Nanjye nkareba ukuntu mbigenza nk'umuyobozi wayo. Naho ibi ntabwo ibi byemewe. Muri leta ntabwo byemewe. Ngaho dufashe duha amafaranga yacu. Dufashe duha amafaranga yacu. Turashonje kandi twarakoze. Byamaye ejo bundi kongeye ko bakamfata ibintu bamwe. None ikibazo rero muyobozi. Ibyo nshaka kukubwira. Uyu mugabo tujya kumwishyuza. Aho kujya wenda yaze tuvugane. Afashe we turi ku rugi aca mu idirishya. Anyuze mu idirishya. Wenda niyo ahagarara twumvikane. None we ahise asimbuka urugi yajyatsa twinjiye mu nzu ahise asimbuka idirishya ariko. Niba anyuze mu idirishya. Twavunaguritse kumwiruka. Niba nta n'amafaranga yari afite nta yari akwiye guca mu idirishya. Iyo ahagarara twumvikane. Ariko umuyobozi 500,000 nabyo ni byinshi. Ni byinshi ariko ntabwo ubwo rugero udufashe nk'umuyobozi cyangwa umuduhe tumujane uzasobanura ibintu ukuntu umuturage wawe yagiye. Ariko si ariko n'abasabye imbabazi bakanga ibyo bakora. Rero ikibazo ni cyo kunyura mu idirishya cyangwa none ubwo dukora ikirata mbwira umuyobozi byamunaniye. None si amafaranga uri guteganya ko yabaha gihe ki kuzayabaha gihe ki? Natubwire. Njye nshaka nk'imbabazi wenda nkabaha igihe nko muri 2050. N'inzara mfite mwa, n'inzara mfite ku muntu twa ngo 2050. Rero muyobozi aka kagabo kampe nka Wetin be this? Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Ihangane. Ntabwo kwihana ntabwo ari byo. None dukora iki? Nyine tuwari ukuntu arabyiza nawe. Wewe muduhe tumujane. Tumujane twese azatwishyura. Ahubwo mwewe mwagakwiye kunyura mu masibo mukamurega. Mu masibo se nta hantu tutamureze ubu ni wa mudugudu wasigaye ngo. Reka ngabanye. Mwese ko nta convocation nabonye ubwo reka ngabanye igihe. Abagabanye igihe muzaza. Ngore tubwire igihe. Wenda muri 2030. Uyu musaza ni muzima. Uyu musaza ni muzima muyobozi. 500,000 ni byinshi. Ntabwo bisaba kujya nta kantu wajya. Narebe icyo afite tutahe tuzaze kujya. Nawe ureka barababaye. Ariko nagira ukuntu uzi nambaye iri koti muri iri koti n'ipantaro. N'abasaza b'ikigeni mwe mufite amafaranga twishyure tubavane tubonye amafaranga. Nawe muyobozi udufashe. Uramwitonde cyangwa umpaga agafuka kanjye mujane. Oya. Ndamujana muyobozi. Ndamujana rwose. Turamujana ntabwo twemera. Kugira ngo ukorere umuntu ukore iminsi 75 uri gukora nta na vante igeze aba. Nta 500,000 nta kintu araduha. Reba nijye ukora umurimo gw'ibijumba baranyubakiraga nkabahemba bakanyubakira nkabahemba nasi ntabwo ari vanse bafataga. Vanse ibyo twarabibaranye kugira ngo n'umuntu ave gukura umuntu ave gukura. Muyobozi uraduha uyu muntu umurimo gw'ibijumba barakumaze kumujyana umurimo gw'umushogoro turabikemura. None turabikemura gute? Wa musaza ubahaye mu 2030 ariko uri imyaka 5 iyo myaka 5 ntabwo bayihanganira sibyo? Reba ubwo buretse reba wenda bahe mu minsi 15 sibyo? Nishira utari wayabona ubwo namwe mwabasore mwe mufite uko muzaza niyinzu tuzayiteza banayiteza ntabwo ibyo kwambura ntabwo birimo. Ibyo se ariko byemera ahubwo ko bashaka kutwamburira ubusa. Oya nawe narinzi ko ubu se yarabuze. Narinzi ko murabyemera nkabazaba naragwengeye. Ugomba kubitekerezaho natwe tukabyigaho nk'abantu bambuye inzara yaratwishe ubundi bwo tukareba. Nawe muyobozi ugomba kuva hano bikiranutse ibi bintu. Simbibabwiye ubwo nayabura ubwo ni ukuja muri ribo akundi kandi inzu yawe tuzayigiteza ureba imwe udashaka kutwishyura sibyo wa musaza? Yego nibyo. Iminsi 15 uzatwishyura. Nzabishyura. Muri kubyumva. Urabyemeye mwana iminsi 15 twihangana. Urabyemeye napfa kwihangana nubwo nzakubaka bakakubita imishogoro. Ibi ngibi byo kumukura ntabwo birimo ahubwo nimwe bafunga mu bintu. Wowe katu iciza nuko hageze uri umuyobozi. Reka twemere iyo minsi 15. Apfa kwemera n'ubundi napfa kwemera natatu nirangira ubwo muzaza mu ndebe. Dufite ukuntu nzabikora njewe nk'umuyobozi. Urabyemera atamunywa tumuka kava. Ihaguruke ugende ubwo nawe iyo minsi 15 ubure kushakisha ayo mafaranga yawe. Nigatuma kurutwe rubinga kambara muri mare. Ugomba iminsi 15 ugomba kuduha amafaranga yacu. Dore mudugudu aragukije cyo tukujyana nazanye n'agafuka twe turakujyana. Iminsi 15 irenga muyobozi agomba kutwishyura. Nateba kari muzangiraho. Mpamvu nyina ukuntu nzabigira. Umva yambaye amanyangasha. Kayo ibi bisaba bifite n'amafaranga. Urusara yabuze. Iminsi 15 tuzagaruka. Muzayayora. Oh shit! Uranyumvira bizahindura kuko atazaba mu minsi 15. Iminsi 15 tuzazana ahangaha nawe muyobozi aduha amafaranga yacu. Ubwo uramura muyobozi. Sawa sawa mugihe. Sawa sawa. Tuzaza sha tuzaza. Muzaza.